Yes, natyo gukomeza kugira ibihe byiza cyane, ukomeze kumererwa neza na weekend. Nkwifuriza gukomeza kugubwa neza mu byo ukora byose ndetse no gutera intambwe igana imbere birumvikana. Hanyuma bitudatinze birumvikana, shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda iraza kuba ikomeza kuri uyu munsi wo kuwa gatanu, ariko amakuru akomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga n'umukino ukomeye uri buze kuba uhuza mu kanya gato cyane ikipe ya Kiyovu Sport ndetse n'ikipe ya Gasogi United. Gasogi United niyo kipe iri buze kuba yakira uno mukino, yakira nyine Kiyovu Sport. Kiyovu Sport ni ikipe ya mbere ifite amahirwe menshi yo gutwara iki gikombe cya shampiyona, mu gihe Gasogi United ari ikipe ishobora kuba yamanuka mu cyiciro cya kabiri iramutse itakaje uno mukino ndetse yaba yishize mu kaga. Ibi byose rero bikomeje uno mukino, ndetse abantu benshi bakagaruka ku bikomeje kugenda bivugwa birimo mukino waya makipe, aho ngo bivugwa yuko ikipe ya APR Football Club yabwiye ikipe ya Gasogi United yuko yayikorera umuti igahagarika ikipe ya Kiyovu Sport, mu gihe ikipe ya Kiyovu Sport nayo yaciye mu bakinyi b'ikipe ya Gasogi United kugira ngo ibashe kuba yabarangiza, hanyuma ibashe kuba yatwara amanota. Mbere yuko tugaruka ku muyobozi w'ikipe ya Gasogi United yo bita Kenisi imfura y'iwacu, reka tubabwire yuko uwo bita Armel Gisele. Armel Gisele muramuzi, ni umukinyi w'amanyanga cyane, ni umukinyi utanyurwa, ni umukinyi ushobora kuba yashukwa mu buryo bwose bushoboka. Uyu mukinyi birimo biravugwa yuko atari buze kugaragara muri uyu mukino kubera amakuru avugwa yuko yaciweho n'abakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport kugira ngo abashe kuza kuba yarekura mu bijyanye no gutsinda ibitego abitsinda ikipe ya Kiyovu Sport. Ni umukinnyi waciye mu ikipe ya Kiyovu Sport mabyibuka, ndetse akaza no gukora amakosa cyane akomeye mu gihe cya Covid, aho ikipe ya Rayon Sport yashatse kumupapura ikipe ya Kiyovu Sport, aza kugaragara ku mbuga nkoranyambaga avuga yuko yamaze gusinya ikipe ya Rayon Sport. Biza kurangira Kiyovu nayo igaragaje yuko umukinnyi akiri uwayo, biza gutanga isura mbi kuri no musore Armel Gisele, kugeza ubwo ikipe ya Kiyovu Sport yaje kuvuga iti nyamara uyu mukinyi ashobora kuba ari umukinyi udashobotse, reka tumurekure dushake abandi. Nibwo baje kuba bamugurisha mu ikipe ya Gasogi United, agenda ari ubuntu, agenda yigurishije ikipe ya Gasogi iza kumuha udufaranga aza kwikinira. Ni nayo mpamvu kugeza n'isaha mu ikipe ya Gasogi United nta musaruro ukomeye akunda gutanga, nubwo ari umukinyi w'umuhanga ugira gutya ukabona rivumbuye nyine agaragaje performance nziza, akagaragaza performance iri kuri urwo hejuru. Uyu musore rero biravugwa yuko rero yashobora kuba yahawe akantu na bamwe mu bakunzi b'ikipe ya Kiyovu Sport kugira ngo aze kuba yitsindisha, kugira ngo aze kuba agaragaza performance iri ku rwego rwo hasi cyane ruciriritse, ndetse akaza kuba yabafasha mu gukonvenka abandi bakinyi b'ikipe ya Gasogi United kugira ngo baze kuba bakina nabi. Umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United ibingibi akabashije kuba yabita mu gutwe, ndetse akaba yakoresheje inama y'igitaraganya abakinyi biwe avuga ati baramutse batsinzwe n'ikipe ya Kiyovu Sport bishobora kuba byabakoraho, bishobora kuba byatuma bajya mu kaga. Iyi match rero ikaba yaje gufata indi sura ikomeye, na bamwe mu bakinyi bahawe akantu mu ikipe ya Gasogi United bakaba banze kugira icyo batangaza, bo bakaba bicecekeye, ariko bikavugwa yuko bamwe mu bakinyi babo baje kuba bafata akantu kavuye mu ikipe ya Kiyovu Sport, cyane cyane mu bakunzi ba Kiyovu bashaka igikombe ku kibine cyiza, kuko bavuga ati ikipe ya APR tubashe kuba twanganya amanota biroroshye cyane ko yatsinda n'ibitego 20 ikaba yaturusha ibitego nkuko byagenze bahanganira igikombe n'ikipe ya AS Kigali. Rero twe tugomba kugaragaza imbaraga nyinshi zo kubarusha amanota yo kubarusha ibitego. Ikindi kivuga nuko ikipe ya APR nayo yakomeje kuza mu majwi bivuga yuko ngo hari akantu nayo yahaye ikipe ya Gasogi United kugira ngo yahagarike ikipe ya Kiyovu Sport. Biravugwa yuko miliyoni z'akoresha 3 zishobora ngo kuba arizo ikipe iri buze kuba ibona nka prime niramuka ikoza akantu igahagarika ikipe ya Kiyovu Sport. Ese bibyo biravugwa gute, biraza kwakirwa gute n'aya makipe ashakya ko andi ayatsindira kugira ngo yo yitsindire ubwayo, arimo arashaka gutuma andi ngo agende abakorere deal. Ngaye nguko rero reka twumve Kenisi icyo avuga kuri ibi bibazo byose byaje kuba bihoba uruhurirane mu ikipe ye, ndetse n'izo za ruswa ziri kuvugwa, ndetse n'uburyo itangazamakuru ryose rikomeje kugenda ryikoma amakipe akomeje kugenda agira match fixing akazigurisha, bigateza imidugaro, bigateza ibibazo muri ino shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda. Hano mu Rwanda birumvikana, reka tumve Kenisi abigarukaho. Ibyo byose ni ibihuha bya Kiyovu.
reka mbikubwira no please ibyo byose that is a fake news from Kiyovu. Ejo hari Kiyovu wampamagaye arambwira ati APR yabateguriye ati abantu ba APR ndamubwira mu buzima bwanyu aramurahiriye yuko maze ukwezi n'igice kurenga nta muntu muri APR turavugana nta nurampamagara no kuri telefone yewe. Iyo rero APR niba bayifitiye phobia nibitegure baze duhangane niba dutsinde bajyana igikombe. Uyu munsi wa none nago Gasogi ari satellite team ya APR please ibyo mu byumve ntabwo turi academic APR turi satellite team ya APR nta nubwo uyu munsi wa none tunaniwe kwikorera lokale ku buryo APR yadukora nta nubwo APR nayo ubwayo inaniwe kuba yakwitsinda Kiyovu kujya ajya kudusaba kuyitura umutwaro wenda wayinaniwe kuyitura. Uyu munsi wa none nabikubwiza ukuri dukeneye amanota turashaka guca ikintu cyitwa kutaba aba sportif by the way ibyo turashaka kubica nabyo tuzaza tuje guhanira cyane cyane kuko igikombe cyo ntacyo tuzatwara. Niyo mpamvu twafashe ibyo bihano mu rwego rwo mu kibuga byumva ni mu rwego rwo mu kibuga nitumara kuhana Kiyovu iminota 90 tuyihana ibindi bizarangira aho ngo ubundi bisigaye niba friendly ize tuganire twiyunge kongere dukore projet icya kabiri ibyo uvuze byo guhindura ni ibintu twese tugomba gukora hamwe tuva muri twe tw'udutiku nicyo cyanantangaje uyu munsi wa none ntabwo nkwiriye kujya kurega Gahigi ngo Gahigi ajye kurega KDC ngo nje wenda kurega Jean Fideli tuzubaka ryarisa. Dukeneye gushyira imbaraga hamwe tukareba intumbero umupira twifuza kuwushyiraho tukareba icyo twakora kugira umupira utere imbere. Hari abafatanya bikorwa dufatanya benshi ntekereza ko abenshi tubasangiyeho na Kiyovu igisabwa ni kimwe no gutekereza and we become focused tukareba kure sibyo rero bavandimwe munyemerere rwose mbabwire yuko iyo kipe yitwa APR usibye niba ari ukwitinya gusa bituma abantu bavuga amagambo menshi ntabwo ibyo bihuha nabyumvaje abantu ba Kiyovu nta nubwo mwambwira iyo rukara APR yanyishyuriye ahiri ikibuga uyu munsi wenda twakaye twabasabye ikibuga ariko twagiye Nyamirambo na no myitozo n'imwe kubera ya nyuma kubera graduation izabera kuri IPRC bisubiriza cyarimwe ariko ntekereza ko nabwo turi busabe federation ndetse na ministeri gusiga amarange muri tribune ntago bivana uko abantu bakora imyitozo mu kibuga ngira ngo bumva tribune gusa na stade bakumva ko n'ikibuga bari bugisane kandi ntago bari buhindura itapi ngira ngo ibyo ni miscommunication ihari turaza kugerageza kwitabaza inzego binumvikana ndatekereza ko as soon as possible we shall be back ariko uyu munsi wa none mu gihe bitarakunda tuzakoresha izindi stade zihari ariko nkubari impungenge ntabwo tuzagishobora kuri stade ya APR ariko nubwo yayiduha wenda ahubwo biza kuba twagize amahirwe ubwo tuza kuba aribo twasabye stade ntibari kwitwima ko nabo ntabwo ari ikipe irani friendly, it is a friendly team sibyo iyo baza kwiduka byari vuba bati mwabonye bati ni murebe none twagira nkuko byitezwe twatsinda amagambo muri twari kuyakira ubu harabavuze bati yabahaye prime ya miliyoni 6 nibyo bimaze iminsi bisirikira muri Kiyovu azif twebwe turabatindi banyakujya you guys respect ejo bundi muzavuga ko APR ari twishyurira ibiro respect muzanavuga yuko ari tugurira abakiri muzavuga ko ari tugurira imyenda guys why don't you respect us? This is an insult by the way kugeza wumva ikipe ukayiminimiza ukayigira as a satellite team of another team that they are competing for the same trophy kwe twabwiye ko turi bugataniye igikombe tugihataniye nabandi na APR na Kiyovu na Rayon Sport nabandi bose abumva ko batagihatanira wenda bafite ibibazo byabo ndabasaba ikintu kimwe Gasogi yubahwe kuko ibyo ngibyo nukutuminimiza niyo mpamvu navuze ko ari propaganda fake news fake stories that's it turumvikana kandi ngira ngo akazi karatangira ejo nibwo akazi kagomba gutangira nganga uko rero nibyo bikomeje kugenda bivugwa muri amakipe yacu agurisha imikino match fixing zikaba nyinshi ukibaza aho champion izakomerera ni nampamvu ujya kubona ukabona ikipe nyene irasohotse igeze ku ruhando mpuzamahanga ise kugira gutya irakubitwa zikakomeza zitwa Star à domicile ngaho nguko ni gutyo bimeze komeza igiriwe byiza nakomeza gukunda ibiganiro byacu tukugezaho bisangiza inshuti zawe zose aho ziva zikagera mukomeze mugire ibihe byiza.